ntushobora gutangamo igitoba kugira ngo bizane ibyishimo mu muryango cyangwa mu rugo rwawe. Ukuntu ushobora kurongora umugore wawe kugira ngo bitange ibyishimo byubake n'urugo bitirushya n'umugore wawe. Uzi umugore iyo yarongwe neza agira akanyamuneza, yirirwa aseka, nta muntu agirana nawe ikibazo, nta muntu ashihura, ariko umugore utahawe imboro. Njye kumva ukumva ubundi ahorana isesemi, ukazajya uvuga ati uriya mugore ni umunyamashiya wawe se ashaka afite umushiha kuko atarangije, niyiburira n'umutipe hariyo uzi ko bitawe. Uzahita ubona akanyamuneza avuga ati madamu wanjye yasetse kuko afite uwamusekeje. Ese wowe wazajya umusetsa? Aho kujya ajye gusetswa n'abandi yaraturutse iwabo mu cyaro cyangwa se yaragushatse nta kindi kinagamije nimba iwaba ni mu makira hari abakobwa b'ingagari buriya banishakira abana b'ahantu batari abakire byadanje ariko kubera ko ari ukuntu baryamanyeho aravuga ati uyu muhungu kabisa bana ngo hariye ngo nimba ngo umuntu ngo mama wanjye afite botike ninashaka ngo iwabo ngo bubatse ngo badafite botike ngo umukobwa wanjye n'ahantu azajya hari igihe umukobwa agenda kubera ko yumvisheho hari n'igihe agenda nijoro hari abakobwa bagenda nijoro bari abakobwa bagenda nijoro batavuze iwabo waraba yarumvishe uburyohe bw'imboro nizindo kugenda nijoro arabyutse azi inzu twenda twaragiye muramubuza mugiye kumva mu mezi atanu ngo yarashatse yumvishe uburyohe bwa yambora niyo mpamvu bagiye buriya hari n'ibintu ababyeyi twica abana bacu ati ngo uzashakane na runaka nimba mfite umwana w'umungagara unyikundira ati nudashakane na runaka nkupa ngo ibintu utangiye kwigira kandi afite wa mwana utazi no kwigurira agakweto k'ibihumbi icumi ariko zifite akazi mama wambwira ati ubu usura ukuntu uriya muntu aba yambaye neza ngo ariko ni umugabo ngo mu buriri ni umugabo walayi ngo mu buriri araryoshye pe ngo uriya mugabo araryoshye ngo araryoshye ni ukuri araryoshye ni umugabo afite ubugabo njye nemera ngo kubera ko ngo nagiye kumwambwira arambike ngo ariko se mbwakihorere ngo uri umugabo ngo kubera ngo imboro nyine ngo afite uko nayikoresha nyine nk'umugabo umugabo yitwa uburyo warongoyemo nimba turi kurongora tumenye uburyo turongoramo abagore bacu umugore nimba uri kurongorwa menya uko uwo umugabo wawe igituba neza mu gihe utakimuhaye neza rero mu gihe utahaye umugabo igituba neza arabyuka akubwire mu gitondo tushiri karame nzingire ya kote kaka arakubwira ikote rimwe ahandi akubwira utuntu two ku mazi tw'ubusore tumugira umusore ati tunerere pasi tukirira mu ivarisi pakingire neza mfite isafari mu gitondo ya rabiozi iyo safari arakora urugendo rwo kugenda rwo kumara ukwezi akubwira ko azamara ukwezi urwo rugendo arujyanye kwa runaka cyangwa kwa jojo kubera iki naza ndamwitaho akimara kuza ndamushyihereza amazi akimara kuza ndamuha amazi yo kunywa nanayamunyweshe mubwira ati ni mwiza mubwira ati shiri mu bagabo mbese mubwira utuntu turamukurura neza mwambarire nk'akabiki buriya hari ikintu kibaho mada nimba ukeneye ko umugabo wawe akwitaho nyine yego nimba uri umubyeyi ambara nk'umubyeyi nyine ariko nimba ugeze ahantu mu rugo rwawe cyangwa mu cyumba cy'ibanga ryawe n'umugabo wawe menya ukuntu wambara bisegisi kuko umugabo ntabwo mu gihe wamumenyereje waba yabona itako cyangwa akabona urugingo rwo ku mabere yawe akagira santime bihora bikora buri munsi ku buryo azajya kureba akagira santime anayambara ikihagurutse utarenze kuyikariza ariko mu gihe yahagarikije ubona ko ashaka imibonano mpuzabitsina nawe uhita umwegera yikorewe twabaye ngombwa wanayisoma shiri ufite imboro nziza ariko yitakashira imboro ni nziza wanaye ariko ni nziza
kumugabo na none wa mugabo mbabarira wiga ukuntu wayikoresha bura waryohereje nyine kuko njye nimba nguhaye igitoba nyiguhanwire kuri none yohereza rero nzajya maramubwira ko niyo waba ufite bihanga nzajya ngashira useka neza wala yumviza ko kumva kuseka neza kandi nawe bizi neza ko ufite ibihanga itawumva ngo bwa bugabo bwanjye bukora akazi kuko nawe nyine useka neza mvu umuntu ufite ibihanga ukona seka neza ako zanditse se mvashe ufite ibihanga ureba neza kandi ureba mirari cyangwa naje ufite ariko kubera ko waryohereje wa mayimbaro neza nta kintu ntari bugutakeho kikubaho ku ruhu rwawe mugore ariko ibaza aho umugabo ajya gushaka umugore umugore we ndafite ubumuga bw'amaguru yombi cyangwa kuguru kumwe kandi abona nk'igisoposopo nkanjye mwandetse koko umugabo ujya gushaka uwo mugore abona igisoposopo nkanjye cy'amaguru meza bebera nyine chamasa meza ariko mana mbega kinashima madede nyine byibaze nawe yarangiza akajya gushaka uwo mugore yamara kumushaka akamushyira mu rugo niyo yanamugurira imodoka imwe yijyana batarenza kujya kwa giserera nawe akazajya yigenda uwo mugore uzi impamvu aba ari muri urugo rugo n'igituba azi gutanga neza yirekura azi kubwira amagambo meza umugabo we ariko mbese njye mba ndi no kubifiringa mu maraso yanjye bikamanuka bikaza paka iyo mbivuga nyine njye mba nanabifirinze neza cyane ariko nanabifiringa ku giti cyanjye ariko nanababwira ati namwe mukore iyo byabaga mukore mbese gukora ntabwo ndi kukubwira ati wa mugabo we nimba uri umufundi aturira igikwa kirekire cyane ngo ujye guhanuka hoya koresha imbora yawe neza ikoreshe cyane nayo ibyaza umusaruro uzi kubyaza umusaruro mushobora kuba mutangiriye kuri zeru ushakana n'uwo mugore wawe mushaka kandi ntakintu mufite ariko iyo mwakoze imibonano mwishimye muganira inama y'urugo hari ukuntu ukora akanama wowe n'umugore wawe mada dufite inama y'urugo mu kandi iyo nama y'urugo iraganisha he mada none se twabigenza gute kugira muri kungurana inama n'ibitekerezo ariko ibyo biri guturuka he kuri bya byishimo bya diki walayi bya byishimo by'igituba wumvisha uburyohe bwacyo neza bya byishimo by'igituba cyangwa ibyishimo by'amagambo umugore yakubwiye cyangwa ibyishimo by'amagambo umugabo yakubwiye iyo mukoze inama umugore inama y'ibyubaka twakwirinze gukora inama ngo twatumije umuryango ngo haba amakimbirane mu ngo zacu ahubwo twakoze inama tukavuga ati mata byagenze gutya mu kwezi twinjiza ijaya n'aya reka dutumire famiye dusangire bya byishimo nyine bigaragara ati bari abantu bameze bake babanyeho neza kubera ibyishimo byo mu buriri ibyishimo byo mu buriri fest birubaka icyo nicyo cya mbere birubaka kandi bigeza kuri byinshi urumva bihindura imyitwarire y'umuntu uzi ko umugabo washobora kuba yari afite imico yo gusambana hanze ajya kuri Francine akajya kuri nde akajya kuri teta akajya kuri nyaramwiza akajya kuri nde ubwo iryo ni irari ry'ubusambanyi ariko yavuga ashatse nka Jojo ugasanga umuhaye igituba neza kurusha ba bandi ba bandi agatangira kubabona ubusinzi atangiye kubakatira no kuri telefoni akazambwa ashyira ngo nyitabire n'umuntu umubwire ngo umugabo wanjye se kwavuze ko turi bize ubwo se natangiye kubakatira ntibari kumuvaho agusigara nyiri wenyine ariko ni hahandi Jojo azamuhamagara ahita akubwira ngo buretse agatangiye kwitaba bose yagira hanze ngo sheri ngo narinde kumwe na cya kigore ngo nyine ngo ndaje nkurebe ibaze ariko igihe umugabo wazemera telefone ya Jojo yasa n'agahita avuga
ngumva ngo anyihangayine gato ko ndiho ke umudamu wanjye umva ngo wambabare ntabwo uzi ko nashatse hari n'ukuntu bahita abana bakatira bagahita bumva ko ibyo bintu babireka bagahita bavuga batazongera guhamagara telefone y'umugabo w'abandi tujye tumenya uko twabakatira ariko tubigizemo uruhare kandi nabo bazagenda babireka babicika babagaba niyo umugabo yagenda akagenda ukabuzi ko atahura na Jojo kubera ke yamuhaye sibyo tujye tumenya uburyo twatangamo keya twebwe badamu. Nu vreau să fac tanga, nu vreau să fac neza.